Muraho neza cyane murakomeje inshuti zanjye murakaza neza nanone uyu munsi nashakaga kuvuga ku kintu cyitwa laser treatment ni ibintu birimo biraza kuko no mu Rwanda turabifite no ahantu mu bihugu byose biba bihari urugero urasha ufite nk'ubwanwa ntago ubushaka pepe bagukorera nyine bakoresha izino lazeri ubundi bakabukuramo ntibuzongere kugaruka urugero ufite nk'incakwaha urukumva rwose waranugufite nk'incakwaha n'incakwaha rwose wararambiwe kwiyogosha wogosha ukoresha nyine iyi treatment ubundi ntiziza yego baravuga ngo ntago zizagaruka ariko zirongera zikazagaruka bikangombwa gukoresha izi lazeri kandi bitewe na lazeri yariyo bishora kugutwara kujya inshuro 12 cyangwa inshuro 5 kugira ngo koko bibe byarangiye zitakiza ntago ari inshuro imwe abantu benshi bagira ngo ni inshuro imwe gusa bikabirarangiye ariko ubugomba gukora inshuro nyinshi ariko ikibazo nje kuvuga hano ni ikibazo kiri kuba ku bantu benshi zino lazeri inshuti zanjye kubirabura igiramutsi gutwitse kugira ngo uzakureho zino nkovu ni ikintu noneho uhituvuga ati niyo bwa bwanwa nari kubureka kuko usigara ni nkovu zirenze abazungu bo nta kibazo n'ubundi abazungu rero bazizaga abazungu bo nta kibazo iyo ziramutse zimutwitse nta nyine niyo yamutwika birashyira vuba kandi bo nta nubwo zijya zipfa kubatwika ariko twebwe abirabura maze kubona abantu benshi cyane zatwitse noneho hari abantu banyoherereje n'amafoto yabo cyane ku maguru kwa kundi nyine uba wumva ushaka ko kutazajya wogosha ubwabwe bwo ku maguru kandi ukunda iyo ntabwo yufite cyangwa ku maboko ibintu nk'ibyo nabonye abantu benshi zatwitse ku maguru bamaze imyaka n'imyaka arimo arashaka uburyo bwose zino nkuva zikuraho byaranze neza ubwo rero ndagira ngo mbagire inama kuri ibi bintu nimba uri umuntu uko ushaka gukoresha zino lazeri ubu ugomba kugenda kuzikoresha ahantu hizewe 100% hari abantu bakora zino treatment batarabyize bataziyo bijya bataziyo biva ubundi nyine ukajyayo kuko bafite ibyo byuma yafashe formation z'iminota 2 ubundi akagenda akakwicura uruhu koko nimba ugiye kubikoresha genda ushaka ahantu ubizi neza yuko ari mbese bafite formation zose zishoboka ubanze ushaka amakuru yose ashoboka kuri aho hantu ugiye gukoresha yuko nta muntu bigeze batwika yuko mbese yego ni ukuvuga ngo uraza kwishyura amafaranga menshi ariko nibura ujya ahantu hazima kuko nushaka kwishyura amafaranga make ngo babigukorere vuba bishobora kurangira wishyura uruhu rwawe burundu ubwo rero nashaka kubikora aka video nihuta ku bantu bagiye babimbazaho n'imbizi lazeri umuntu yazikoresha bikaba nta kibazo iki kibazo nicyo cya mbere gishobora kuba gushya ku buryo utazashobora gukura haya matashe kizagusigira nshuti zanjye nizere ko video ari cyabamariye mukomeze mugira ibihe byiza turacyari kumwe.